Nchuti magara n'umugabo wanjye turumva sinajya muri media ati niyo ndiyo ndi kukubwisha gasati ndakwinginze ntuzabishyire hanze ati ndagupfukamiye nuko nzi kuri umukobwa utabikora ati ariko ntatumye amakuru nahamagara ndamuga ati sinabikora pe umva ngo ubwire rero dire ukuntu ikorwa arangira ngo imitungo yose yashatse nyuma ngarabizi yuko ko yanditse kuri mutekano yego urabizi ko bwata makuru ufite sinageze ariko ngo wari umwe mu bodyguard muri protocol njewe nari umu bodyguard njewe ubuse kwa pastor mtese na umu bodyguard gute koko mana yanjye Yes, reka nongere mbasuhuze kandi mbaye ikaze mwebwe mukunda mukanakurikira ibiganiro bya Ukweli Times amahoro y'Imana akomeze kubana namwe nizere ko mumeze neza nanjye meze neza mfunzemo beaucoup derrière ndashima Imana yo mwijuru kabisa Imana iracyandinze ndasuhuza bari mu mpande enye z'igihugu iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo ndetse n'amajyaruguru abari mu mujyi wa Kigali assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh namwe munyikirize ngo bari ku musalamu wa rahmatullahi wa barakatuh abakristo bakiriza gatolika kristo yeza kuzwe namwe munyikirize ngo iteka ryose kandi cyane kabisa Dasuza wa diaspora mukundi ibiganiro bya Ukweli Times mwebwe mudukurikirana muri muri Canada, Australia, America, South Africa bari mu Bushinwa bari mwese muri aba diaspora kandi dutewe ishema namwe cyangwa turabakunda cyane mwese mwabaye abone cyangwa mwakoze subscribe share like ndetse na comment byinshi cyane hano kuri Ukweli Times dukomeze twagure umuryango mugari wa Ukweli Times mbibutsa neza yuko nta handi hantu ushobora kwigira imodoka bakagushakira provisoire ukabona permis byihuse atari kwa mwarimu Krema mwarimu Krema rwose niwe hakubundi wahamagara mwarimu Krema saya mpora mbabwira mwarimu Krema ntamuhamagara ngo atubwire idonido Intro y'ikiganiro mwari mu Krema. Cyo duteza imbere abantu bashoye amafaranga bakagira gute? Aranyita base. Kire ntaga nyita. Oui, allô. Yes, hello. Wiriwe neza mwari mu Krema. Wiriwe neza kamarade. Yego, nguhamagaye ndi mu kiganiro kuri Ukweli Times tuba tuvuga ibintu bitandukanye bijyanye na showbiz. Ariko uri umwe mu bantu ngo baba batanga provisoire mu gihe gitoya cyangwa ukigisha n'imodoka ndetse n'amategeko y'umuhanda ndetse n'umuntu yafata permis ngayibona vuba ndetse ibyo mwumvikanye ukabyubahiriza nk'uko biri. Bimeze bite kwa mwari mu Krema? Byuze nibyo ku mwarimu Krema abantu benshi baza kumenyera kuko provisoire na premier definitif ndi mu bantu mu Rwanda baciye agahigo ko kwigisha abantu mu gihe gito yego bagatsinda ni nabyo nkora kuko n'umuri nize kwigisha yego amashuri asanzwe mu kaminuza ariko mpitamo kwigisha imodoka n'amategeko y'umuhanda bivuze ngo wowe wigisha imodoka ariko ufite n'ubundi bumenyi wize muri kaminuza Nize education. Muri kaminuza nize education. Muri kaminuza y'u Rwanda. Ariko no bitamo kwigisha imodoka n'amategeko y'umuhanda. Bivuze ngo niba warize education bivuze ngo no kwigisha abantu biroroshye. Bagafata. Biroroshye. Niyo mpamvu. Narabanje niga icyo bita human nature amenya imiterere y'umuntu. Yego. N'uburyo nakoresha cyangwa methode kugira ngo abashe kuba yafata imodoka vuba. Yego. Atine mu gihe gito yabigezeho. Ariko mpamvu ngo ndakwigisha umushyire watsinze. Nuko nzi neza ko Ni twumvikana amasaha nk'ayo ukayubahiriza ukagira uko mbigusaba ugomba gutsinda nta kibazo kiraho ko uzanyisha ariko watsinze ko banizeye neza ko ugomba gutsinda igihe wize iwanjye hoya amakuru mfite ngo abanyeshuri bagiye mu kizami bigiye kwa mwarimu Krema nta n'umwe utsindwa nahereye ku batari yego abatari bose barafite permis z'ingongo mani cyangwa se z'amahanga cyangwa se bafite permis abenshi banyuze imbere nkande abenshi ni benshi reka twahera kuri reka dore ku district abahita bazi hafi ya bose baba district Krema ehe district Krema ehe jara official yego uje kuri manipula manibu uje kuri pizo pi eh kasiye pizo eh kuri apotre mutabazi apotre mutabazi nasige yitwara asige yitwara uje kwa kinyi ba filime tuzatanga mutwa Samantha yego ni benshi ni bise abantu benshi cyane ari ni abandi bantu b'ibyamamare
Atifuza ko mvuga kuko abatari benshi. Ejo mene ndi kuganira n'uwitwa Bahati Makaca ambwira ngo nanye nagiye kwa mwari mukire. Abati nako mvuga ati ntundaburize abantu ko mutege definitive n'umvuga ndaza nige bucece abo ngabona bo ndabaye privacy yawe. Yego. Ariko ni mfitane usibye n'abatari kandi n'abantu basanzwe umuntu wese ukeneye kubona filime mu gihe gito. Bisaba iki? Bisaba amafaranga angahe? Biyandikisha gute? Mwarimu kwa mwarela Inyamirambo. Uhum. Munti ya tapi huje. Yego. Kuchapa cha bisi ya Nyabugogo. Uhum. Aunga honi hondi. Aliko kumunga telefone wa Malambo na kuliza yu karingu umunani. Yego. Kane umunani katatu karingu kabili. Tukivu gani la. Ina mafranga jana kumivujiwa hanga ha. Yego. Tulivu gana numu kriya. Nunga musu wanulira. Kuko ayinu mtachine kukiju mfakani ukuichie ukwe. Yego niki kitwemeza koko ibyo ngibyo n'ukuri wenda abantu batanga ubuhamya tukabibona inshuti zanjye nyinshi babivuga ariko se ni yihe garanti umuntu abafite koko ibyo umubwira ari byo kokabona provisoire prime akayibona mu gihe gitoya garanti ya mbere ngo mubwira ngo provisoire ndakwigisha hagati y'iminsi ne n'iminsi 7 kandi uranyishyura ariko watsinze utatinda wigendeye nta kintu mubaza utatinaje tuvuga no watsinze unyishyura uwo munsi watsindiye. Yego. Nagarantiye uta yongiyo umuntu yagwizera hanyuma ukamwishyura amaze kubona icyo ushaka. Ese Clément ufite ubushobozi bwo kwigisha umuntu imodoka utazi ikintu na kimwe ku modoka akayitangira uwo munsi wayimwigisha mu gihe kingana gute? Bitewe n'abantu batandukanye bitewe no kuntu mafata. Yego. Ariko ni hagati y'iminsi 15 n'iminsi 30 umuntu akabaza imodoka hari umuntu wacyagaye ngo umwe engineer. Yego. Nigishije imodoka duhere azero. Yego. Twiga iminsi 13. Yego. Akora perime ayikuramo koze rimwe uwo ni wacyagaye kugeza ubu ngubu ndakoherereza na Mandela cameraman wanjye. Umuntu wese ukeneye perime mu gihe gito kandi mu buryo bwizewe yize neza adatutswe akiga mu buryo akwiriye kwigamo gisubizo ni kwa mwana mukirema. Wongeye usubiremo nimero yawe dusoza. Mbere yanjye ni 0788. Yego. 4 8 3 7 2. Iriho kuri WhatsApp. Yego. Akenshi nkunze gusubiza ubutumwa umpamaga kumbara ngo ngufashe na wamuze cyane wayandikiye message ndayisubiza nta kibazo. Reka tugushimire cyane mwarimu Clema ku musanzu ukomeje gutanga muri sosiyete nyarwanda. Cyane kamarade sawa urakoze cyane. Uri mwarimu Clément umwe mu bantu ngo bigisha imodoka rwose kamariza wagiye kwiga imodoka abagabo bane reka tubashimire. Man dufite perime jya kwiga kwa mwarimu Clément. Reka mbibutse neza yuko umuhanzi witwa Jado Sinza afite konseri itariki 10 izaba irimo Zalavo na Bosco Nshuti ndetse na True Promises ndetse azaba hari n'abandi baramye batandukanye. Ni konseri izabera Camp Kigali hano rwose muzaze turamye Imana. Ariko reka mwagenda Jado Sinza na watubwire iminota 2 hanyuma twinjire mu kiganiro tujye dutwikira abantu bacu wiriwe neza. Yesu ashimwe Jado Sinza. Yesu ahimbazwe kamarade. Nguhamagaye ndi mu kiganiro nayo ndimo kubwira abanyarwanda ko hari konseri yawe ariko ni wowe nyirubwite ni nawe ugomba kubyivugira. Yego ni amahoro cyane kabisa. Konseri yawe iteye gute? Izaba ryari? Kwinjira harasabwa iki? Niki umuntu agomba kugira ngo yinjire muri konseri yawe? Murakoze cyane. Konseri yanjye yitwa Redemption. Yego. Live concert izabera Camp Kigali. Na hantu horoshye kabisa ku buri buri muntu. Hanyuma tuzaba turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye. Hari umukozi w'Imana yitwa Zolav uzaturuka mu gihugu cya Tanzania. Yego. Ndetse na Bosco Nshuti. Wowe ndamufana kabisa. Ego na True Promises. Hanyuma tuzakorana na team yindi yitwa Narada. Yego. Hanyuma rero kugeza ubu amatike ari hanze binjira ni 5,000, 10,000 na 30,000 muri VIP. Yego. Ariko hariho pre-sale ku bantu bashaka kugura mbere. Iyo ya 5 iri kugura 4,000. Iyo ya 10 ya VIP iri kugura 8,000.
iya 30 iri kugura ibihumbi 25. Yego. Ikindi nuko izo tike abantu ashaka kuzibona La Gardienne. Hano ku masambusa. Hazwi ahantu abantu gurira amasambusa. Kabisa. Hanyuma handi wayibona ni kuri Marine Supermarket ya Kimironko. Yego. Na Lamani ya Kicukiro. No kuri Kamiri ya Gisimenti. Yego. Jado sinza iyo urebye industry ya gospel mu Rwanda abantu bari kwitabira konseri zanyu kuruta kwitabira konseri za Sekira. Nizihe mbaraga ubona umuvuna ari uwuhe? Nuko gospel yabi nimira siga Sekira cyangwa n'ubuntu bw'Imana? Bona ubwo ndakora narize neza ubonye ibyo muri Sekira neza uko biri kugenda muri iyi minsi. Oya turagendera yuko umwe mu bahanzi bo muri gospel ari ujya wuzuza rena wenyine ari one man show abandi byarabananiye biba bisaba ngo bitabaza abandi bahanzi nk'umunani icumi. Hanyuma wanareba n'amakonseri aba gospel bakunze gukora akunze kwitabirirwa cyane turebye konseri ya Alarme yakoze mu minsi ishize, turebye konseri witwa Nshuti Bosco yakoze nawe mbere gatoya nubwo adaheruka gukora konseri, tukareba konseri ya Ben na Chance, konseri ya Gisubizo ndetse n'abandi batandukanye. Ubona ko hari imitandukaniro, ni iki cyakozwe muri industry ya gospel kitarakorwa muri Sekira? Nta kidasanzwe ahubwo nuko abantu gospel umuntu wese uri mu gihugu cyacu ntekereza ko azi Imana, kandi Imana niyo mugenga wa byose, ibyo twakora byose bibuka yuko hari Imana. Abanarabishimira n'abanyarwanda, yego, kuba twibuka gushima tukavuga tutireka tugane naho Imana iri, ibitaramo biri kuvugirwamo Imana, bakire n'izo message, tunashima Imana. Numva ari kimwe mu bintu hari bishobora kubitera ibyo ni ikintu twakwishimira, ahubwo tunabwira abanyarwanda ngo uraje kabisa kwitabira imihamagaro y'Imana, biraryoshye cyane. Reka tugushimire cyane Nshuti Bosco, nizere ko abantu bari bwitabire konse ndetse bakagura n'amatike. Ya turamutahije rwose muvandimwe. Ego sawa, urakoze cyane Jado. Sawa kandi namwe murakoze cyane. Yego. Uyu ni Jado sinza, afite konseri. Mbaza ni iki rero uyu munsi? Hari amakuru ngeraho yuko uwitwa Pastor Claude ngo yaba yarakubitiwe kuri gate yo kwa Pastor Mutesi. Ese byagenze gute? Ahangaha ndaje mvugane na Pastor Claude. Hari n'andi makuru mbafitiye amajwi mutigeze mwumva handi avuga yuko uwitwa ngo Rusagara yaba yari yarabyaranye na Pastor Mutesi. Ese koko nibyo? Pastor Mutesi na Rusagara bari barabyaranye? Babaye barabyaranye rero, abantu muri gutera amabuye uwitwa Pastor Mutesi mwaba muri gukora amakosa? Reka mbumvisha aya majwi hanyuma nigarukire. Mbumvisha aya majwi, buri munyarwanda wese atege amatwi yumve aya majwi y'aba bantu babiri ndaje mbabasobanurire mwumve ibyo baganiraga. Ubizi neza kandi mfite amajwi ndibyo yakumvise. Yarambwiye ati nuko ntabyemera, kandi navuga njye kuri telefone. Arambwiye ati nuko nye ntavugira kuri kamera. Ambwira nye ko Rusagara afite umwana na Pastor Mutesi. Erega njyewe nanjye iyo nkuru ndayizi. Urayizi, banza wumve. Arambwira ati Gasaro. Uyu ni uwitwa Gasaro Sandrine wo ku Gasaro TV yari arimo araganira n'uwitwa nde n'uwitwa Pasteur Juste. Ndagira ngo mwumve ikiganiro bagiranaga, mukomeze mucyumve kandi mucyumve neza. Abantu bari kuvuga ngo si umugore we, ni abasazi. Aturetse ko nyine Rusagara ati ni inshuti magara n'umugabo wanjye, turumva sinajya muri media. Ati niba ndiyo ndi kukubwira Gasaro, ati ndakwinginze ntuzabishyire hanze. Ati ndagupfukamiye nuko nzi kuri umukobwa utabikora. Ati ariko ntatumye amakuru nahamagara. Ndamubwira ati sinabikora pe. Umva nkubwire rero dire ukuntu bikorwa. Arambwira ngo imitungo yose yashatse nyuma ngo arabizi neza ko yanditse kuri Mutesi. Ngo ibi rero turi kwivugisha ngo dusebya Mutesi. Arambwira ngo afitanye umwana uri mu kigero cy'amezi 5 n'6. Yego. Ngo ahubwo
warije mutese yamaze atagera muri media ngo yaratwite ikindi kindi ngo mutese na rusagara ngo babanaga nk'umugore n'umugabo n'ibisanzwe bari babizi ngo nitorero ribizi ngo abantu bavuga ngo rusagara mutese ntibabonanye ngo nukwibeshya kuko ngo yajyaga se Kigali mutese akajya muri Kenya akajya hehe hose ngo yabaga gikurasagara ngori bwo rusagara atagiraga mu Rwanda ngo barabananaga babizi kandi n'umugabo n'umugore none ikindi kindi mu kiruhuko cyashize umwana wa rusagara yaraje bakwa mutesi ayo nandi makuru yaba mu rugo mu rugo iwe nyine mu rugo iwe mu nzu imwe baba mu nzu imwe ati se yajyaga kuba mu nzu ya muke wa nyina atazi ko ari muke wa nyina nangwa ati gasa nini mbona bivuga uzavuge ko ari amakuru yizewe wenda cyangwa se atuzavusha kubivuga cyangwa uzavuge ko ari njyewe nyine ati leta bamenya nyine ko natangiye kumenagura ariko ngo rusagara ngo yigize kwiyama mutesi ngo aramubwira ngo yirinde pasta Claude buriya ngo apfuye nyine adakunda Claude ngo aramubwira ati se ko yari inshuti yawe akaba ariwe muntu wari usanzwe gushyira hanze ubwo rero niyo mpamvu ngo mutesi yahise atangira kumugendera kure nyine ngo aramubwira ngo ibintu byabo ngo ajya biceceka ngo ibintu byabo bari basigaye babiceceka ngo n'imiryango bakayibuhisha ubu kugera rero yabimbwiye arambwira ati bafitanye umwana rwose ati ndabizi neza mbihagazeho n'amaguru yanjye yombi atari ko nta bantu babizi mani njyewe mutesi yigeze gupostinga ifoto urabyuka mbikubwira y'umwana bafitanye umwana ariko ngo nta bantu babizi amutunga atunga urutoki rusagara ifoto ye yawamukikiye yambwiye ngo umuntu ashobora kubaza amakuru 95% ngo ahamya akayazi ngo none witwa Sabe ngo Sabe yaba yaje bonya dukaragamo ifoto sha ifoto y'umwana se ngo yasi ifoto y'umwana se ni ibiki apfa kuba hari gusa apfa ko ayo makuru nimba yizewe gaspa kuyakunuka kandi nzo kumvisha rikodi nzifite weho ayo ni ukuyatumika urumva nimba nzaza kumvisha rikodi nimba nzaza mbyita inzozi ayo nshaza bati mu bivugwa kandi n'abantu ba hafi mu bivugwa nushaka kuzavuga ati amakuru nikuriye mu bwino mu muryango mu muryango wa mugari mu bivugwa mu muryango bivugwa mu muryango nuko ibi byose mwirata mu musebya mutazi ibyo ari byo hari ikira nzita ko mutesi afitanye umwana na rusagara tubwire ngo iki ugeze ngo iki aka makuru nge mu bivugwa n'umuryango niyumviye kandi nakuri hasi y'umuryango yego hanyuma se hari ikirenze ko umwana wa pasta wa rusagara ubushize aza mu Rwanda ndabiza iyo nyahagazeho yaruhukiye kwa mutesi yego noneho mutesi nimba mbeshya mutesi azanyomoze aya makuru yonda yazi ko umwana rusagara yabaga kwa mutesi aha ahubwo umutero wamene kona kwambisha bari ko diyoseje umva umutero wamene tenda kurahi ushingira ku kimwe bwe mugenda muvuga umuntu abyarana n'iki ntabyarana n'umugabo we abana nimba bakoreye ikiruhuko bakagikorera mu rugo rwo kwa mama wabo ubundi amakuru yayo ntagiye muvuga mu kanaziga nishaka reka ndekera ahangaha Mandela ube tayari aya makuru tumaze kumva na makuru y'umugore witwa Gasaro Sandra nyiri Gasaro TV ndetse n'uwitwa Pasteur Juste bari kuvugana uburyo ki uwitwa Pasteur Mutesi ngo yaba yarasambanaga na rusagara tujyite gusambana cyangwa tubite kuryamana kubera iki ubundi hasambana badafitanye isezerano ry'uko baba bazabana ariko turibuka neza yuko Pasteur Mutesi na Rusagara bari barafashe irembo ndetse baranapfuye bakoye 600,000 buriya Pasteur Mutesi araho ngaho yarakoye 600,000 by'amadolari n'ubundi dini ry'abaturiye
tubyite gusamba n'ajya tubite kuryamana ariko amakuru nje we mfite nari nsanzwe nanazi nuko witwa Pastor Mutesi yavaga hano akajya Nairobi akajya kureba uwitwa Rusagara ntago nabyemeza niba bararyamanaga ariko barahura of course daje kugenda gute rero cyaje kuba ngombwa yuko uwitwa Rusagara kina trike yo kutongera kuza mu Rwanda kwera yuko saga yari yabaye kandi abantu bose banabivuze ibintu bitandukanye uvuga ati ngese nzagaruka mu Rwanda so yadura Nairobi Rusagara yafataga indege akaza Nairobi barahuraga we na Pastor Mutesi ibintu uvuga Pastor Mutesi arabizi neza irye bidasobanura ko izo mbago bwazari bivuze ngo niba Rusagara koko yarabyaranye na Pastor Mutesi ko nayo ndabyibuka neza hari igihe uwitwa Pastor Mutesi yavuye ku mbuga nkoranyambaga ndetse icyo gihe namuvugisha nje ubwanje namubaza arambwira ngo Pasteur yaramubujije ntagagomba kuza ku mbuga nkoranyambaga mbibusa neza yuko Pasteur we afite itorero mu miduha ahubwo se amakuru ari hanze avuga yuko witwa Pastor Claude yaba yarakubitiwe kwa Pastor Mutesi nibyo koko kamhamagare Pastor Claude n'ikiganiro tsuya duhamagara abantu tutanga ubwino bwuzuye ndyo byiza kujya utanga ibintu gice kanda akanyenyeri cyohereza injana Pastor Claude we uremewe na ureme amahoro y'Imana ndagusuhuje ndi mu kiganiro live oya nweze nanje kujumamagara kandi nkakwitaba niko ye Karame mbere na mbere ndagusuhuje ndetse n'abakunzi ba Ukwe Times barimo barakurikira live gatanu kuri gatanu nashatse kuganira nawe ariko umwanya urabura bitewe n'imirimo ufite muri iyi minsi itakoroheye hari amakuru ari hano hanze ku mihanda avuga yuko ngo waba warakubitiwe ku gipangu cyo kwa Pastor Mutesi nibyo koko warakubiswe Pastor ibyo bintu rero Awa ugoze nakubitiwe ari ari kabakubiswa bakubiswa kwa gatana tari wowe wari protocole wabibonye yego wabonye mu bukwe ngo wagiye ku kiriyo ngo ujyanye kabuni kamata barakujwigiriza oya ibyago byabaye ari kwa gatano yego kwa gatana turi uribuka ko ari bwo na Mutesi bakoze ikigando ku Isimbi TV yego Ndahamagara abantu kuza ku kiriyo Mutesi avuze atani kwa Rusagara isibo n'umudugudu bazi ko ari kwa Rusagara na Mutesi yego sabatu noneho abantu nibaze ku kiriyo yego atuyobora abantu baze ku kiriyo ati bayobore Mutesi arabayobora ari ukunyura haruguru ari ukunyura ku biro by'umurenge wa Masaka bakazamuka haruguru hejuru gato Nibanga ari kuri avenue ya gatandatu muhanda wa gatandatu amatara madamu yarayatwaye yego madamu wawe ndi kumwe na izo cyo wakiranuka TV yego turagenda tubasanga abantu hanze babiri batatu bane batanu batandatu nayo wari wiyo kamana yarahari yego na potere sorry noze prophet Ndahimana Claude yego Ari nawe mushumba we by'umwihariko. Oya mushumba we by'umwihariko ni umugabo watandukanye n'umudamu witwa witwa Bishop Papias abambara na World Mission itoro ryabaga ku kayitanze kari mu marembo ya police. Oya se, oya. None se. Yena ababwiye ngo ni jewe muntu jewe ni mu bantu ba mbere bazi Pastor Mutesi na warasi. Yego. Yimikiwe ku Kacyiru n'umushumba witwa Bishop Papias yego ubimbarara yitwa World Mission ari profete Claude Ndahimana nawe yatangiye ku Kacyiru nawe ndamuzi ari akwa bashaka yego abo bose rero ntabwo Claude Ndahimana n'umushumba wa Mutesi ibyo ni ukubeshya ni ikinyoma cyambaye ubusa umuntu ashobora kujya gusengera ahantu bakamubwikunda bati bugumye hano ariko ntibivuze ko wariwe mushumba wawe so umushumba w'amavuta wa Mutesi yitwa Bishop Papias afite chake mbarara muri Uganda yego
rero ibyo ngivyo byinuze hari hari abantu hagati y'amakonyina batanu mu nzu hari abadamu bangahe na Mutesa arimo yego oya hari mu nzu muri saro nka hari hari abantu batarenze nka 20 hanyuma ukigera yo urakubitwa oya ntabwo nakubiswe reka reka icyo icyo umva ariko gurudu ibyo bintu yego oya urareba ugasanga koko ariko kamera urareba ugasanga ndi ndurushishi ndurushishi ndurutozi yego nicyo kibazo nanjye nibazaga ntabwo jyewe ndi mwebwe mwakubiswe mu bukwe hanyuma mwarangiza n'abakameramani mugaceceka jyewe ntabwo ndi mwebwe hari abantu bakomeje kwibaza abati ese Pastor Claude apiki byimbitse na Pastor Mutesi Pastor Claude ndabizi kuvugisha ukuri Pastor Mutesi mupiki kubera yuko iyo haje saga urumwe mu bantu batamushyigikira iyo hagize ikintu kibi kivugwa kuri Pastor Mutesi urumwe mu bantu bagisamira hejuru Pastor Mutesi murapiki ariko ubwo utabese koko kamera ngo iyo haje saga urumwe mu bantu batamushyigikira urumva utabese igihe nakunye muza gufite uvuga ngafite abagabo batandatu muri Kenya yego turi ku rugendo online TV n'Impanuro TV n'Intuze da Imemburo ugisoti kagugwa ararume ntabwo nashyigikiraga Mutesi nuvuga ngo ntakwiye gushaka umugabo wa kanga ngo wa gatatu niba atari uwa kane sikuvuga nagize nkababwira nti rero divorce ni urupfu iyo umuntu agize amahirwe akayivamo gushaka ntacyo bitwaye ikigira icyo gitwaye ahubwo ni uguhora muri divorce siko nababwiye yego sinamushyigikiraga se waramushyigikiraga icyo nashyigikiye kuri iyi nshuro yego ni ukuba yaratangaje ngo arapfaka yabuze umugabo kandi umugabo ufata irembo bagatanga inkwano ku munsi wo gufata irembo nta dote yabaye nta murenge bagiyemo nta rusengero bagiyemo yitwa pastor ushungu uvuga ko ari pasiteri bambara kororome ejo bundi yari yambaye kororome mu izosi iyo ni ugutukisha izira pasitoro kuba naravuze ngo nta pasitoro wishingira niba yarishingiye nta kiri pasitoro niba utarishingiye rwose yarakijwe kandi kujijwe ubwo yarakijwe yego wabyumvise kamara ndabyumva cyane nta pasitoro wishingira usibye na pastor nawe kamarade ntabwo wikingije yego turabyemeranywa cyane rero ijambo ryitwa niryari umuntu aba umugabo w'umugore ni igihe yakoze ibisabwa n'amategeko akajya mu muryango umuryango nibyo kajya kwigendera rijya wugiyemo yari asigaje prosesi yo kujya mu mategeko no mu nzu y'imana rero Mutesi niba agerageza kuba ashingira abantu ese abakingira abadiyasipora ashingira bavuye mu hanze akaza akabashingira mu mahoteli ahantu hatandukanye yego ariko yigeze gushingira kuri Maranata yego ni gute yaba ashingira abantu we ntashingirwe icyo nicyo kintu jyewe niwo murongo ugiye mpagazemo umurongo wo kwigisha abantu kwigisha leta y'u rwanda ishishikariza abantu gusezerana n'abana batubahirije amategeko bakajya mu mirenge hari igihe umunyamabanga ashingwa nko mu minsi yashyize umunyamabanga ashingwa bikorwa wari w'umurenge wa kinyinya yasezeranyije abantu batari munsi ya 76 babanaga mu buryo bunyuranyije n'amategeko yego none se umushumba utigisha abantu kuva mu byaha ngo bave mu byaha basezerane byemewe n'amategeko ejo abana babo batazagira ingaruka kubera ko ababyeyi babo babanye mu buryo butubahirije amategeko njyewe ntabwo ndahagara muri uwo murongo ni uwo murongo njyewe mpagazemo ntabwo njyewe ndi umusabiriza muceri ntabwo ndi umusabiriza firiti njyewe umurongo wanjye ni umurongo ikiri ni uko nakora ibigize ibyaha Pastor Kuro ubona amakosa ari ayahe makosa yakozwe na Pastor Mutesi atatu ubona ayo makosa Pastor Mutesi yakozwe yakurwaho n'iki cyangwa yarangizwa n'iki icyambere yego icyambere kwanza nongere mwihanganishe kuko yabuze ubukunzi nakomeje mwihanganisha n'ubundi buri uko ntangiye ikiganiro yego twese kamarade twese twararambagije uko umuntu afashe irembo ntabwo bivuze ko ari parongora uwo mugeni wo muri urwo rwo yashavu yafashe mu irembo hari abo bita ujya wumva abantu bita basendatazi yego sendatazi ni umuntu uba warafashe irembo ahantu yewe akanakwa ariko noneho ntarongore wa mugeni wo muri rwa rwo yakoye wabyumvise ndabyumva cyane ikosa ryabaye ni ukuvuga ngo ahahitwa kwa Rusagara hakodeshwa aha ni kwa Mutesi aha ni kwa Rusagara umudugudu isibo
byaha mu murenge wa Masaka izi yuko anari kwa Rusagara na Mutesi. Yego. Wajumvise neza? Yego. Kandi harakodeshwa. Mhm. None se inzi ikodeshwa yitwa kwa Rusagara na Mutesi gute? Ko Rusagara akodeshereza Mutesi mu gihe ataramugira umugore atarajya mu mategeko kandi mfite amakuru ko bari kubaka inzu za Muyumbu. Ibyo ngibyo ayo makuru rero ayo makuru twese tuduhira mu matwi. Yego. Ariko urumva kubaka inzu none se ni i Masaka ni ku Muyumbu. Mhm. Muyumbu urumva bari muri process y'urukundo. Yego. Yenda bari kuzasoza bari kuzakora bisabwa bakabisoza yenda yanzu yaruzuye byose birashoboka. Yenda ikindi ku Muyumbu go tugomba kumenya ngo se handitse muri Rusagara Diedona ijana ku ijana cyangwa se handitse kuri Mutesi cyangwa se Rusagara handitse kuri Mutesi ne Prudentie. Yego. Urabyumva? Yego. Kuko yewe ubwanjye nzi ko Rusagara afite umutungo w'inyubako nziza kimisagara. Yego. Ntabwo yari gukodesheza Mutesi imyaka igeze kuri ingahe atamushyizemo kandi azi ko azamushaka yakaba yaramushyize mu nyubako ye nziza iri mu murenge wa Kimisagara. Yego. Wabyumvise? Mhm. Ibyo rero hari ibindi abantu bagira ugasanga bazaguye ibintu bireba bigize birebire biyitiriye ibintu kwitiriye ikintu ni kimwe no kutakibwira ikindi. Twe twemera ko Mutesi yari afite umukunzi yatakaga umukunzi abuze umukunzi biranashoboka ko atazongera kubona umukunzi wamukundaga umukunzi umukunda nk'uko Rusagara yenda bakundanye cyangwa hari ibyo yamuha Rusagara yamukoreye. Ariko kandi ntabwo bakwiye kwikoma abantu mu gihe bagiye kuri social media ubwabo bakivugira bagasobanura akari imurore akantu ku kandi bakifotoza amafoto ya mafoto agasirikira n'utuvideo bafashaho muri saloni foto ya nyakwigenga Rusagara. Ntibakwiye kubabazwa ngo abantu bakoresheje ifoto yabo ngo ibiganiro handuga barimo batikora barangiza bakabipostinga. Yego. Rero akari hanze y'urugo umwanda uri mu nzu nta muntu unyuze hanze y'igipangu wawubona, ariko kandi umwanda wakubuwe ukajya hanze uwo ari we wese awubona ko urunze muri puberi. Yego. Wabyumvise neza? Nabyumvise. Bivuze icyo bishatse kubona iki? Amagambo dusohora twe tukivugira muri social media. Yego. Iyo abantu bagaruka bakadukubitisha. Ese Pastor Corona ntabwoba ufite yuko Pastor Mutesi ashobora kujyana muri Ribu bitewe n'ibyo utangaza, bitewe n'ibyo uvuga, wenda bitamushimisha? Bwana kamarade, Mutesi agiye muri Ribu yatangaje kapfakaye umugabo wapfuye. Yego. Ubwo aramutse anyanye muri Ribu twareba itangakirego ryiwe, niba rivuga ngo mu irangamimere, kuko muri Ribu babaza irangamimere ry'umuntu. Yego. Ubwo icyo gihe niho twamenya niba Rusagara umugabo wa Mutesi cyangwa atari umugabo wa Mutesi. Icyo gihe twahita tubimenya. Yego. Yego. Wowe mu mategeko ya gipastorale cyangwa mu mategeko y'ubushumba, Pastor Mutesi yemerewe gushyingira abandi bantu kandi ari umudivorce? Kuba umudivorce ntabwo bikuraho ko umuntu yashyingira. Gushingira yashingira, ariko kandi se niba abwira abantu ngo yarishingiye ngo ni kwa Mutesi na Rusagara yarishingiye, abashingira bo yaba babwira iki ico gihe? Niba mutse ariko kuri. Yego. Urumva? Yego. Ariko niba mutse atari ukuri yaribeshye mu mvugo ku Isimbi TV, numva rwose nta kibazo byaba bitwaye. Yego. Yego. Ni ibihe bintu bitatu ubona bigomba gukurikira iyi nkuru ya Pastor Mutesi? Ni ayahe makosa atatu Pastor Mutesi ubona yakoze ashobora kuzamukurikirana ubuzima bwe bwose? Ikosa rya mbere ni ukuba yari yavuze ngo arapfakaye kandi atari umupfakazi. Ari umugabo we wa mbere, papa w'abana arahari. Ari n'umugabo wa kabiri nawe aracyariho, arahari. Yego. Ntabwo abo bose bapfuye baracyariho. Mm. Mugabo wa kabiri nta mwana babyaranye. Ariko kandi kuko mu makosa twavuga icyo gihe yitiriye ngo yapfakaye, uramurambagiza akaza nyuma ya Rusagara. Ubwo icyo gihe yaza yitwa ko ari umugabo wa kane, ni amazina bitiriye abantu kandi batiriye inzoma yagira. Iyo avuga ati umukunzi wanjye nabuze umukunzi yapfuye, yapfuye mu mubiri, icyo gihe twavuga ngo Mutesi yashatse abagabo babiri bazwi mu mategeko, ariko hari n'uwo bakundanaga, ariko ntabwo twamwita umugabo we. Yego.
icyo gihe none uwaza mu nyuma yakitwa ko ari umugabo wa gatatu yubahirije ibisabwa niko mu burenganzira bwabo nta wabyivangamo ariko icyo nacyo ni kimwe mu bintu bitagendwa ikindi cya kabiri kuba yagiye ku Isimbi TV nyakwigi narapfuye ku wa gatanu ko nabyibuka mu ijoro ryo ku wa gatanu bishyira ku wa gatandatu nibwo twabyakiriye twakiriye inkuru mbi mu gitondo bahamagara Isimbi TV uyu munsi wa none nubwo Francine wo muri Amerika yatandukanye na Rusagara ariko bivugwa ntabwo no makuru n'ushobora kumva umuntu bavuganye kuri telefone abanyamakuru bagerageje kumushaka ni benshi babona nimero ye ariko nta muntu n'umwe yigeze yandikira ngo muraho n'uwamwandikiye ngo nitwa Kanaka ntawe yigeze asubiza amakuru mfite niko avuga yego urabyumva neza yego ikindi kuba umwana w'umukobwa abereye nyina wabo wabaga mu rugo iwe yego yarakoresheje ubukwe azi neza kafite ikiziga cyangwa se mu kirundi niko babyita ntabwo bajya kunezerwa usize umurambo mu rugo yego Mutesi yari kwigumira mu rugo atirengagije ko kuko atirengagije kuko ari ubw'umwana ari ubw'umwana abereye nyina wabo abandi bakagenda bakagahitinga abandi bakagaruka bagusanga nk'umuntu wari ufite ikiriyo ariko ntaje kunezeranwa n'abanezerewe mu bukwe kandi wababaye kandi azi ko ikiziga kikiri muri muruke abantu bafite uko babyumva gifite uko byumva n'abandi bafite uko babyumva nawe ufite uko byumva n'abandi ubwo bashobora kukubwira kuri bazatubwira kuri ukwe time uko kamarade ntabwo kamarade wapfa wari ureze wari ufite umwana yenda hari umwana wabaga mu rugo yego urabizi kamarade amakuru ufite sinageze ariko ngo wari umwe mu bodyguard muri protocol njyewe nari umu bodyguard njyewe ubuse kwa pastor Mutesi na mu bodyguard gute koko mana yanjye urabyumva kwa pastor Mutesi na mu bodyguard gute koko nari ndi protocol nari protocol nari protocol wari wari protocol yego no rero kamarade yego amakosa ku manywa abantu bamwe banyamakuru bababujije kwinjira ku manywa abandi barabarika barinjira nkunda gospel yarinjiye agape tv irinjira ohoka tv irinjira urugendo tv winjiye bigoranye ariko rurinjira imaro tv ntibayemera kwinjira ariko akomeza kuba ari aho ngaho arawundi nyuma yaho rero gusaba birangiye bamwe bahise baprodinga immediately ibiganiro bahise baprodinga inuze video z'ubukwe bwabereye aho ngaho Mutesi ahamagara urugendo tv aravuga ngo immediately mbare rimwe kabiri gatatu mwakwe y'icyo kiganiro yego urugendo rwahise rugikuraho n'imanuro tv bagikuraho yego agape tv kirekeraho nkunda gospel kirekeraho na buhuka tv bakirekeraho amakuru twumvise raho amakosa yabonekeye nimugoroba ngo habonetsemo inzoka yego abakameramani bakameye noneho ngo bahigwa bukware batangira gufatwa umwe ngo aranakubitwa bikaze abandi bajyanwa bashyikirizwa polisi y'umurenge wa Masaka harimo uwitwa Bisigaro Paul utuye Kimisagara arafunze nabo kamarade ubizi kuturusha twese wari urimo kamarade kandi wowe ubwawe ngo uri mu bantu babakaga izo kamera zabo oya we oya ahubwo nanjye Pastor Mutesi yarankabukiye ambwira yuko ngo ibintu byo kuzana aba YouTube ari njye ubiri inyuma kandi nta n'umu cameraman wa Ukwe Times nayo najyanye nawe cameraman wanjye Mandela yari yibereye mu rugo kandi ibyo byiza nawe ntabwo byari kugucika by'ubukwe bwa nta cyane rwose ntabwo byari none kigutangaza nayo natashe ubukwe bw'umuntu ntazi nabutashe kubera Pastor Mutesi hanyuma rero uko byagenze icyo nicyo kibazo cyagaragaye iryo zina ritabaye ryiza ubukwe bwo kwa Mutesi inzoga abantu baranywa barasinda batangira gukubita abakameramani ibyo nabyo ubwabyo bigaragaza isura itaragenze neza Pastor Krom karamele reka ngushimire ku mwanya wawe wampaye urakoze cyane nirihe jambo wabwira Pastor Mutesi nirihe jambo wabwira abakunzi bawe ijambo nabwira Pastor Mutesi yihangane ntagire abantu yikoma kandi ikindi amenye ko ari umustari ko umusaza we si umustari bene wabo bandi si abastari Mutesi yizanye kuri muri za kamera kandi akabaye kose niwe ugapostinga bakagasama yego ibyo abona rero ibyabaye byose amenye ko nawe yabigizemo uruhare
muri iki gikorwa cyo kuri social media cyo kumuvuga yego rero nkavuga ngo icyakoza yihangane kuko abuze umukunzi kandi imbere ni heza imana irashumbusha imana ifite PS yego hari PS y'imana imana imuteganyiriza igihe gishobora kuba atari iki ariko hakaba hari ikindi gihe imana izamwiyerekeramo yego rero mbwira abakunzi ba Ukraine time babwire ngo barakoze cyane imana ibahe umugisha kandi ibitekerezo byabo ni inyamibwa ubwo nabo bafite uko babyumva abafite umutima w'umuntu bafite uko babyumva umugabo apfuye agasigara n'umudamu we afite uko abyumva umudamu apfuye umugabo agasigara afite uko yabyumva yafata umugabo we buri muntu wese afite uko atekereza rero ku rwanjye ruhande ntihazagira abanyikoma rwose Mutesi natangiye muvuganira kuva kera mu gihe bamuvuga ngo ni umudivorce kuko numvaga ko nta cyo gikorwa cya divorce cyangezeho icyo nemeranyijwe nawe ni ukuvuga ngo yafite umugabo arapfakaye kandi siko nta mugabo yigeze agira mu masezerano haba muri Leta y'u Rwanda mu murenge cyangwa se mu nzu y'Imana yitwa pastor kuko ntabwo byari kukuba ngo tubiyoberwe kirasira kikazi Mutesi ntabwo ari umuntu wasezerana ngo tubiyoberwe reka tugushimire cyane Pastor Claude wakoze cyane ikindi kamarade yego Numwana Pastor Justin wo kuruyenza irunda za Gihara yatangaje ngo Mutesi ngafite umwana wa Rusaga. Yahangibaza ko Justin ari umuvugizi wa Pastor Mutesi. Yego. Yaje ate kandi none hagaragaza ko Mutesi yabyaye umwana. Ishiri ntibita bigaragaza isura biko Mutesi yaba yarikingiye koko. Ayo majwi yafite? Ayo majwi yafite? Ya ku Gasaro TV niho biri na Rwemba nabonye ara yabisesenguye nawe yemeza ko ishobora kuba ibyo. Urakoze cyane nangiye amajwi ndayafite nayakinnye mu kiganiro so ibyo ni byo twibaza twebwe ariko tukavuga tuti ntabwo byaba ibyo Mutesi ntiyakora ibintu nk'ibyo ariko tukibaza ngo n'umuntu umuntu akora iby'ubumuntu n'umuntu urakoze cyane reka tugushimire cyane wakoze cyane Pastor Claude ku mwanya wawe Asante sana. Asante. Uyu ni Pastor Claude twavuganaga umwe mu bashyirwa mu majwi yo kuba ataje imbizi na Pastor Mutesi Pastor Mutesi makuru avuga yuko ngo yaba afite umwana yaba yarabyaranye na Rusagara ndetse uwo mwana akaba akiri mutoya akaba ataruzuza n'imyaka ibiri dore makosa rero Pastor Mutesi yakoze muri iyi saga yose Pastor Mutesi ni umwe mu bantu dukunda kandi nkunda ibitekerezo bye nkunda isanamitima agira amagambo y'ubwenge n'isanamitima agira muri we ariko nanone hakaba hari yindi côté faible Pastor Mutesi agira Pastor Mutesi ntagazi guha gaciro igihe araza kumerera nabi noneho Pastor Mutesi ni inshuti yanjye ndanamukunda numwe mu mama dufite muri iyi mihanda bazi ubwenge ariko Pastor Mutesi ntagazi guha igihe agaciro igihe bihari mu ngabi agaciro upfushije fiance njewe kuri njewe ntago ndumwe mu bantu bashobora guhindura titre y'icyo umuntu yihaye bivuze ngo niba Pastor Mutesi wavuga ngo Rusagara n'umugabo wanjye n'umugabo tubyemere neza ese kugira ngo umuntu abe umugabo wundi hasabwa iki hakorwa iki titre y'umugabo ku muntu yakaba yihabwa nde titre y'umugabo ku muntu yakabaye ihabwa umuntu supporting umuryango w'umugore kubera iki dufite bamwe mu bagabo bimbwa batazi gukorera ingo zabo bamwe mu bagabo bimbura mukoro bitwa abagabo gusa akaba ntiyagurira umwana uniform ntiyahahira abana ntiyagurira umugore igitenge ntiyahaha akitwa umugabo gusa biraho ngaho ndetse ugasanga abo bagabo batunzwe n'abagore babo ahanini impamvu rero mvuga yuko Rusagara yari umugabo wa Pastor Mutesi ni ukubera iki Rusagara yishyuraga rent Rusagara yahahaga Rusagara yishyuraga darling na darene amashuri Rusagara yari yarabaye Rusagara no mu mutwe w'abanyarwanda ngaho wibaze umuntu yabaye mu mutwe w'abanyarwanda wibaze mu mutwe wa Mutesi we byanganaga gute birakwereka agaciro Pastor Mutesi yahaga Rusagara birakwereka umumaro Rusagara yari afite mu buzima bwa Mutesi noti kuri Mutesi gusa kuri familia ya Mutesi bivuze ngo amafaranga yamuhaga yo gutunga urugo hari naho yatuyegeraga gatunga barumuna be n'abasaza ba Mutesi n'abavandimwe ba Mutesi bayaryagaho
Pastor Mutesi twibwe ko yarari ku rwego yuriraga indege uko ashaka. Yavagana akajya mu Burundi mu ndege akava mu Burundi akagarukana akajya muri Nairobi mu ndege. Umundi yagendaga iyamaguru yagendaga yibi ni modoka. Rusagara yafashe Pastor Mutesi amushira ku ndi rwego. Atangira kwambara amabubu meza, atangira kugira telefone nziza, agira umushoferi mu nzu ye wahagera ukarya icyo ushaka. Ukarya umuceri, ukarya n'akawunga, ukarya n'ubugari n'ifiriti, ukarya icyo ushaka, ukanywa amata, ukanywa fanta. Njyewe nagiye yo kwa Mutesi. Anyakira neza. Ni urugo wabonaga rumeze neza. Darirene ajya ku ishuri ndabyibuka neza yuko yaratsinze agira amanota meza uwitwa Rusagara yemerera Pastor Mutesi yuko Darirene agomba kujya kwiga muri Cambridge ndabyibuka neza n'amafaranga Pastor Mutesi yarayambwiye yambwiye ati amafaranga agiye kwishyurwa ni menshi mfite chat nazi basomera amujyana muri Cambridge aramwigisha aho ngaho rero niho ngiwe nashingira nemera yuko uwitwa Rusagara yari umugabo wa Pastor Mutesi nabasobanuye definition y'umugabo umugabo nuwikaruma muri situation agasupporting umuryango yaba ruwe ndetse n'utaruwe ubuse ntago tuzi bamwe mu bagabo batunzi ingo z'abandi bagabo kubera yuko abo bagabo bananiwe kuzuje inshingano ugasanga umugabo aramuhahira ugasanga umugabo amwishyura rent ugasanga umugabo bishyura amashuri y'abana kandi waraho ngaho yewe anakora ariko amafaranga ye ajya mu kabari kuwa gatanu akava mu kabari ku cyumweru nimugoroba akagenda kuryama kugira ngo aze gutangira akazi kuwa mbere so kuri nje nemeza neza yuko Rusagara yari umugabo kubera ibikorwa yakoreraga Pastor Mutesi by'ubwabyo birivugira niyo bitagaragara by'ubwabyo byavugwa amakosa Pastor Mutesi yakoze rero nayahe ni amakosa yo kuza muri iyi mihanda azi neza yuko iyi mihanda itamworoheye ikintu nakunze ni uko witwa Pastor Mutesi nawe ubwe yarabizi neza yuko iyi mihanda izamwota niyo mpamvu musaba ngo niyikarume muri situasiyo arimo iyi situasiyo niwe wayihamagariye na tuze rero bamwote ntababazwe n'umuteri buye ntababazwe n'umuteri ntosho ntababazwe n'umujugunye imijugujugu w'ubwe agume ku cy'Imana yamubwiye ndetse nakomeza nihangane na wabuze inyomba kuyombya kuyomba inyomba iyo ziri kuyomba rwose uratuzwa ceceka uyaravuga na uvuge irindi kosa yakoze Pastor Mutesi ntago ari ukwiriye gufungisha abo bakameraman aba bakameraman baje mu bukwe bwawe urabizi uri icyamamare abenshi baje bazanywe nawe ntago Queen yigeze abahamagara uwo mukobwa wakoze ubukwe Pastor Mutesi abereye nyina wabo bivuze ngo rero ugomba gukora amasituasiyo ukabica twabwira ati rero mwaba YouTubers mwebwe ndabizi ko mushaka umugati kandi mugomba kunshuruza yego bagomba gucuruza kuko ni wowe waje kuri iyi mihanda kandi kuri iyi mihanda waruzi ibyiza byayo n'ibibi byayo bari kubabwira uti rero mwabajama banje mwe rero mwoka byaramwe ni mukavaringe byose ariko ndabinginze nimuze gukora ibintu bizibuze guhura na Rusagara kuko abantu bahise batangira gukora titre zerekana yuko ngo nyuma y'urupfu rw'umugabo wa Pastor Mutesi cyangwa urupfu rwa Rusagara Pastor Mutesi ashatse undi mugabo umukobwa wa Pastor Mutesi ararongowe izo titre warubizi ko zizaza iyo dakeneye yuko aba YouTubers baza aho ngaho ikiganiro wakoze kwa Sabe ku Isimbi TV ntago wari kubabwira yuko ufite ubukwe bw'umukobwa wawe wabivugiraga iki wabishakiraga iki abantu bagombaga byanga byakunda kukota bagombaga kuza gutara inkuru ndetse hari nabaje baje kureba nibiki byapfuye nibiki bitakozwe nibiki so wihangane mu bihurimo ariko amakosa bakoze urayazi yakosore gerageza ubane n'aba YouTubers neza gerageza ubane n'abantu neza kandi rwose ndifatanyije nawe mu bihe urimo bitoroshye Pastor Mutesi rwose Imana igufashe hagati y'uwitwa Emirene ndetse na Philipita umuriruraka
ntabwo bajya imbizi aho umwe yaca undi yahacisha umuriro ubwo ndavuga Philipita na Emirene byagenze gute mu cyumweru cyashize uwitwa Emirene murinda habi yapfushije nyina bamwe mu bastari batandukanye barabipostinga bakira kuri Instagram zabo kuma WhatsApp status zabo ariko umugabo witwa Philipita ntiyabikozwa ntigera postinga ntigeza hapore ntigera yifuriza cyangwa akomeza mugenzi we babanye imyaka itari mike mu biganiro bagiye bakora yaba muri Sunday Night ndetse na Choice Live ndetse bakoranye no kwisibo TV I know bayitangiranye bari abantu bakadasohoka bari inshuti ubu rero uwitwa Philipita na Emirene induru ziravuga abantu baravuga ngo aho uwitwa Emirene yanyura n'uwitwa Philipita yahanyuza umuriro ese byagenze gute ibi ngibi nibyo nzabazanira kuko nakoze ikiganiro cy'umwanya munini ariko uwitwa Emirene bivugwa yuko ngo yaba ari inyuma yo kwibwa cano kwa Philipita Amakuru akavuga yuko uwitwa Orudado ari we waba warakoreshejwe uyu Orudado yari umukameramani wande wa Emirene ari we wakoreshejwe kugira ngo yibe chano ya Philipita cyangwa chano yitwa The Choice Live Ayo matiku rera kiza bituma uwitwa Philipita nta kintu bimurebaho aravuga ngo Emirene nawe watumye chano yanje bayiba nanje singonga konza kugushyigikira singonga konza mwishingura ry'umubyeyi wawe ariko se Philipita nta nubwo ari ukwiriye kurenzaho ntabwo utumuvandimwe twarakoranye kandi burya abavandimwe mu mafaranga ntago byoroshye ariko ushobora kurenzaho batumuvandimwe twarakoranye twabangiye kinini reka nze ngusupporting cyangwa ntuje no gushingura ari kugapostinga byibura ntupostinze ntugiye kukiriyo yewe ntuje no gushingura mbibutsa yuko bamwe mu bastari bagiye gushingura cyangwa bagiye guherekeza mama wa Emirene hari harimo rutwa Aline Gahongayire hari harimo Chris Easy hari harimo Junior GT hari harimo Scovia hari harimo witwa Aldo Vestine na Dorokasi nabandi batandukanye bari barimo ba YouTubers so kuba rero Philipita atara hageze ni ikibazo ariko kurundi ruhande nanone nta kibazo kirimo kubera yuko aba umuntu uko yapfushije ntago twese twagiye twese ngiye ko ntagiye kumutabara ko ntagiye gutabara Emirene kandi tuziranye kuki bitabaye inkuru ntagari ngombwa kabantu bose baza gushingura hano umuntu udashobora kuza gushingura ariko agakora igikorwa cy'urukundo agatanga buje nyinshi ari uwatanze buje y'ibihumbi 500 kugira ngo umubyeyi ashingurwe nuwaje akaza gusa n'urutwe gusa ntagira ikintu atanga ninde ufite agaciro nimushyire muri comment mumbwire bivuze ngo Philipita afite amakosa 50% ariko none ku rundi ruhande ari mukuri ntaga abantu twese ariko twajya gushingura ntaga abantu twese ariko twajya guherekeza umurambo ntaga abantu twese ariko twafata umuntu mu mugongo reka twongere tubwire Emirene ngo Imana ikukomeze mu bihe bitoroshye mu bihe bikomeye kubura umubyeyi w'umumama noneho ni ibintu bitoroshye ariko mbabwira ngo nyamuntu urukundo ni ruganze amakimbirane y'amafaranga abarundi bayise ngo ni amahera aragenda arahera ari ku rukundo rwanyu partnership umubano wanyu mwari mufitanye ni wagakwiriye kugira ikintu na kimwe kiwusimbura cyane cyane mu bihe bibi by'umuvandimwe yahuye nabyo ariwe Emirene reka nshimire abakunzi ba Kwe Times reka nshimire abakunzi ba Faxman